Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wa musenzi reka nkubunuze Satani we ugenda uhari gishinagera ho vaho sibyo umutinganyi ruharwa gana batinganya kubi akute sabanga kandi abikora yiherereye abikora yihishe urabeshya se eko man ubu wazana amafoto n'imizigo yose ukayishyira hanze ati oya reka nkubyizukuri sibyo basakinge rukumva kuri Latib TV show aka kanya ku bantu badukurikiye bahita basakinga Satani wa mutinganyi ruharwa karuhariwe baraza gusanga Dumba hari ifoto iri bugaragare turi kumwenge nawe turi gusomana urimo gusomana wowe na Dumba Ladies and gentlemen, ngirango murabizi hano ni kuri Latib TV show tubafite icyo bita Big Bang comedy ngirango ni comedy ihori bakubita utuntu tukutumanyera utuntu twatundi tuba musinga kabisa mwese mukishima. Murabizi nago duhema kubaha ibyiza kubazanira beza hano ababasetsa bakubita ibiganiro abagira ibiki buri kimwe cyose mbega n'ukubahata imizigo ya danje. Hano rero ni kuri Latib TV show twabazaniye ngira ngo Mustar uyu munsi ngira ngo muramuzi bakunda kumwita Satani Satani oh ako kazina kararemereye no kukumva umuntu bita Satani ubundi ngiye nkimwumva mita ngira ntya nkayamanika gusa nkabaharira ikibuga nkabasaza umusaza Yes, my bro. Umeze bite? Fresh. Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wa musenzi reka nkubunuze Satani we ugenda uhari gishinagera ho vaho utazibishucongoza nyaguhambanukaniza gucumura gifatanye kuvuganiza ubushuhe ni Mr. Satani Iyo ndirimbo ni yayindi bita Satani. Ni yayindi bita Satani, Latib TV show, Big Bang comedy, ewana tuli salutu, ewana turanga kuganyu kabisa. Ariko na gari yo ndirimbo ya Satani, ubundi ngo uri umuntu uri trendy muri iyi minsi. Ngo niwe muntu w'ipede ngo rizwe kabisa ngo. Ipede se ngo bamasho na basemu rwose ngo wabakubise incuro. Bagiye babivuga mu izina rya nyabyo, sibyo nimba ari ubutinganyi. Nkababwira ko ari ibyo cyangwa atari byo ukababwira niba utari byo ngo uri no mu bantu avuga ejo bundi nabyumvishe nabatera katuzakuzana kuri Latib TV show tukwibarize ngo uri mu bantu ngo bashaka ngo umuntu Dumba ngo Gasuku ariko bra Gasuku Gasuku mufitirari cyane ko nimpura n'uriya mu byubuho we nzamucukura nka murongora bya nyabyo nabiriya binwa bye fresh ubu ni nkabaza nka murongora neza ku buryo na pampaza yambara bimugoye ngo iki oya nta nitegeko rihari rihari ubutinganyi icya mbere cyo nta nitegeko rihari rihari ngo Kasuku muzabigira ute Kasuku nzamuswera rwose murongore bya nyabyo mucukure mu kubita gafirawuni kubita kinyuma ako nta nico bitwaye nzi neza ko hari abatwangahe n'abadukunda sibyo ariko babimenye ko kuri inshuro none uri proud yabyo ku buryo ushaka umuntu yaba Dumba yaba none se bari abantu ko ba yaba ku bushobozi yaba kuri hiti yaba buri kimwe cyose barakurenze gutari bushaka ibyo buvuga burya ibyo buvuga ubushobozi no kuburenze ku muntu akintu bijye bifana n'urufu sibyo icyambe cyo ashobora kuba ndenze mu bikorwa cyangwa mu mafaranga ariko nge murusha kutera neza bya nyabyo sibyo murusha gutera bya nyabyo nkaba namurongora squat kabisa ku buryo aho ravuga ati reka ndabizi barabapfubije si bari aba bari atipe ngo ni bande sibyo nari navuza amazina aba yabo sibyo urabizi neza ko babatera kubatera gusa kandi no mu nzozi mbatera man wowe no mu nzozi urabatera njye no mu nzozi ndabatera no buri iyo umubonye umubona amagakobwa ka dane nese agena Gasuku rwose n'uyu wamubyibuho iyo umubonye umubona amagabikubwira rwose ni njye mutinganyi kare wari ugomba kugupfuna ndabizi ko bagupfubije sibyo ndabikubwiye mbisubiyemo inshuro eshatu ndagukeneye rwose ubundi mpite nkwereka yuko byose ngo urashaka kugira ibi nzamuswera mu rongo ibi bintu nabyumva oya na warabizi ntago ndi kurya indimi buriya rero ngo Kasuku buriya yangana batinganya kubi akute sabanga kandi abikora yiherereye abikora yihishe
urabeshya se eko man ubu wazana amafoto n'imizigo yose ukayishyira hanze ati oya reka nkubyiza ukuri sibyo basakinge rukumva kuri Latibu TV show akakanya ku bantu badukurikiye bahiti basakinga satani wa mutinganyi ruharwa karuhariwe baraza gusanga Dumba hari ifoto iri bugaragara turi kumwe nge nawe turi gusomana urimo gusomana wowe na Dumba aya arakagerewa Dumba nzi Dumba wibera iyo muri America ibwota amasimbi yagiye none se mwahuye mute muhuza mute ugira ati yagiye muri bazuti ajya muri America byagenze ute mani cyambere cyo dufite communication turavugana kuri video record WhatsApp tuba tuvugana ambwira ngo mani ngo nkubitira se turebe ngo nkubitira turebe ngo byibuze ngo ifate video ngo wambaye ubusango turebe mani urumva se aya ma video ndamutsinyeshize hanze ubu tuvugana Dumba yahitamo amadorari kugira ngo amafoto nyasibe kuri YouTube cyangwa sibe kuri amafoto ya Dumba mwari mwambaye ubusa mwari muri kumwe mwari twari turi kumwe nese si ibanga ryanje nawe ibyo bintu ntago nabyemera ntago nakwemera ko Dumba rero reka nkwereke nabyemera ngo uzabyemere sibyo kugira ngo uzabyemere wewe ku nshuro ya kabiri amafoto nzaza nyazanye ndetse na video Dumba gihamya ngiye nakwereka muri aka kanya nuko bagomba gusakinga sibyo stan sibyo umutinganyi ruharwa national tv abakareba neza video yange nawe turi kumwe none so wondo bo ngobo wowe wemera abahungu gusaba baguhaye umukobwa wapi oya umukobwa sinamwitisa kuko nago santima zange zihura nabo sibyo nge nemera igitsina gabo nk'ubu ngubu wakuma wewe nakurongo nka gucukura yes yes nge none oje ubumbonyemo umbonyemo aga ubu usapoje ndagakobwa mbega ega ntago bikigezweho biriya bintu byo gufata igitsina ku gitsina ukagihuza biriya by'abakobwa byo gufata ngo bagore ngo tukabarongura cyangwa abakobwa oje ntago bari fresh twe by'ikintu kigezweho ni ugufata umuhungu tukamucukura neza ego butinganye mufite agaciro ahagaciro so inese imana hari ikintu kibaho imana itaremye ushinjira ko kivuga ngo butinganye mufite agaciro wakabya kirako ko nawe urabizi neza ku idrapo uri kumva ryazamuwe njye nago mbyemera ndi butabyemere rero nawe ndimo uzambye nubwo nembera ko we na Dumba na Kasuku mwagize aha nubwo nembera yuko babyemera mese buri barabyemera ndi butabyemere rero sibyo uzukuntu Kasuku buri yanga batinganye na Dumba ba yewe naramukunze nshaka ko duhuza tukaramaze kunkatira kuko ngiye tuba dufitanye connection rega nago bakunda batinganye nabi aha kose ko babikora bibihishe se mane oya amafoto gye nzaye kugaragariza ku nshuro ya kabiri sawa reka kanya tubitegeye kuri Latibu TV show tuzabageza eh Latibu TV show ntago mbibagaragarije ariko ngiye ndabibasiziranije eh ndabibasiziranije yuko nzabibagaragarije ngaho kagere nkuru wa mukobwa ndavugishwa nkavuga umukobwa bitewe nuko mubona ro muhonga nange mba nakite ariko nyine tubwire ntago buri seri tubwire oya mwimisi reka nkubwize ukuri umuntu tubiri kubyumva neza ige namutereye ivi kuri Sevrant ige umuntu turi kubinoza neza yaramaze imyaka 5 bamupfuvya yaramaze imyaka 5 bamupfuvya ahura n'abage batafite gaciro badafite gahunda sibyo ako ngenda gira ngo mbwize ukuri ko mwimisi dutenga gahunda yo gushingiranwa tukajya mu murenge urikumva tugasinya urikumva ubukwe bwacu bugatahwa urikumva n'abajenerale urikumva bugatahwa n'inshuti n'imiryango n'ubwi wacu batwanze bakatwita ibintu n'abajenerale ako kantu ko kuvuga ngo ni wanyu barabanze ubu ni ukuvuga ngo iwanyu baguciye mu muryango baciye mu miryango bavuga ngo ndi kivume ngo nabaswe ngo nibyaha ngo ndi umutinganyi ngo ndi ikiyobyabwenge hafi kuva mu muryango ugaruka ugakatirana ige se gute kandi ariwe sheri wanjye ni wamaze kumuterera ivivu byararangiye niwe muntu ugiye gushingiranwa turumvikana ngewe kugira ngo mbibemeze neza ndaza kuguha amafoto ugende uyabereke sibyo rwose nakine kigenda dukoranye nubwo dutunguranye ntari nzi yuko uri bunsanga ahangaha ariko nkaba bari bwa babaye mama kuko RTV show sibyo Latibu TV show turi buhurira ahangaha tukaba twanye connection yahantu turi buhurire ariko ntago nzi ko muri buze mumbaza bino bibazo ariko ubu ngubu ndi proud y'ubutinganyi bwanjye nzabaswera mbarongore mbacukure mbanyaze dore ko abagabo batajya banyara ariko ngewe none se buri abagabo nabo baranyara baranyara nzabigukorera banyara bateze
Nyirurya akanda uraba bakunguta ukabakanya ayewe ayewe ndagira ngo sibyo nubwo ntaje nambaye gisirimu kwakundi nyene nza nabyambariye tukaba duhuye niyambariye complete made in Rwanda dore ko Kagame yahishigikiye nubwo bajya bavuga ngo abatinganye ngo uwabarasa ngo bakabashyira mu ipine ngo bakabatwika twe turaba numane turaba amwe murabizi ko tubanga mese ubwo ko utanyanze Who Tanyan? Aquat. When you answer this? Aquacaya, Bahanumudukurichi, Namuan, the pe Acuna, Munuyanga, Munuyanga, and Mirakuina Makuruch. At the Karate, check up again. How go innocence at Kahoos are goes in Akaba Nakurong or goes. I don't cook him on. I've got a comrade. When ni hano ni kuri Ratibu TV show ni Big Bang Comedy tuzakomeza kabisa kubatwika tuzakomeza kuba ibyiza tuzakomeza kuba abantu nkaba ngaba wenda reka ndagira ngo umbyize ukuri bari abantu bagwaye ye ruswa kugira ngo bikunde nawe uze unyita umutinganyi kugeza ubwo dukorana hari dore imbogo hari uriya ugashino ngo ni nzovu sibyo hari uriya muginga ngo ni yakamwana sibyo nabano baginga ngo bitaho ni basikayitu babanyihaye ngo ngiye ngo ndu mutinganye turumvikana ngiye ndagira ngo mbiyame kuri inshuro mumvire mu buzima nimo ndu mutinganye kiti cyanjye uranabyiyemerera rwose ndi proud yabyo nzabaswera kugeza isi icuramye nubabura mbabura utese ahubwo ko bamwe muri bo bazasanga bihoya ubusa sibyo ngo nzaswera na base babo Ha, onga ufite ntoza. Oya hano none oreka nkwereke. Wenda tufite umwanya mutoya dusoza hano ni kuri Big Bang Comedy ni kuri Ratibu TV show. Icyo wabwira nk'abafana bawe dukubitaho no kuri za ndirimbo za wenda dusoza. Ndabizi ko ufite nyinshi bya. Oya ndashye bajye bambwira ngo ese ngo ubuhanzi ngo n'ubutinga nyingo bibangakanye ute sibyo? Imani uyu ni umutwaro nge nikoreye kandi aka nagasaba kange. Menye ibyawe nanyemeye ibyanjye. Kuba ndi umutinye nta kintu bikurebaho. Ni jewe akabuno kanje ngahabo nkeneye kandi ubutuvuganye mba ndi ku isoko na utanga akabuno kubutese naga anguragira hari giye ngatanga hahe ni giye ngemba tera wori hybrid nokuba ngo uratanga ukana ndaswera nkana swerwa ubundi tayari nahita nkugura nkaye ubu ngubu wewe uramutse ugahindukira gatonya nugo uhita ngucuka cyango none se nkusha no guhita gutera bya nyabyo nkahita cyango amera ubu Wewe wase? Kwa kutu kwa bayi nshuti unsabje Na itangu kubita kini marigo suki kubitira Kwa kubita Kwa kano kanya Tuza ura utu saidi unkambi Tuza ure rigo usi next time Tuza ulira hanu kwa je Naka kubitiri nyuma Naka kubitiri hepo Ubu wanjiri inu Naka chukura mungu Wangu rashiri Ubu ngubu nda kutira no mungu Okay, ndagire sibyo ndagira ngo unyiyamire bari abantu rwose bamaze imisi bangendaho mbabwira ko kuri Big Bang sibyo comedy la tip show mbabwiza kuri yandirimbo yange mwimisi maze imisi nkora nubwo bavuga ngo imirimo ibiri ngo ntagibankanye nikira sinyamvyumva ariko kubwa ngo yanyana ni impyisi sibyo ariko ndakubwiza kuri yandirimbo yange sibyo yitwa agakarine sibyo aho dukubitira Avanzi banje nabanditse mu gakarine kungirira ishari na gawarine zanzo zizinyere ku muntu nzaba nubwo banyangari beshi niga nacyo nzaba uru rugendo rwanjye rwampanye rurerure mora nsaba imana gwige nzari ndekure mora nibaza iba nanjye nzigiza mfite ubwoba kuvuka ni rimwe nkuko amahirwa zarimwe assalamu alaikum bafana banje turi kumwe ni wa muhungu wanyu kayusa umwami gwezu yibiti yafaze Hame hamwe nyikubite suki ni hirinze hiti nkiri muri nasari kindi nakoze hiti ngo ntazinyenye sare inyizo zeze kigali zinyere kibyasatse wabyumvise mana oh my god ready na deto menjango reka dusoze turi kumwe na satani ngirango ntago twasoza bamwita satani mabya yase reka dusoza hano ni kuri Ratibu TV show ni Big Bang Comedy tuzagomeza kuba ku beti bye dusoza babwira ati show ewana Big Bang Comedy TV Ratibu TV show sibyo natangi ibi bintu badashona ko bishoboka nagerageje injyana nyinshi saga ntibishoboka nashyizemo vitesi pine cyanjye riratoboka kubw'amahirwe wapo kinge rwanda irahaguru uzambona ndi gutarasa izuba byanka ina data imbone mu miriro za pan uzambona ndi mu miriro ndi kwambaza ara umbone ndi gukina ingana maniga banywa impara wasamen thank you ni kuri Ratibu TV show right